Yesu ashimwe cyane, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, ndabasuhuje mbifuriza umugisha w'Imana, mbifuriza amahoro y'Imana, mwese abakunzi b'umusaraba ndetse n'abazawukunda, Imana iduhane umugisha twese. Ndagira ngo rero dusangire ijambo ry'Imana uyu munsi wa none. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Nahumu. Turasoma ibice byaho bibiri, umurongo wa mbere haravuga ngo: dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yuda we, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe, yatsembweho pe. Imana ishimwe cyane. Iri ni ijambo ry'Imana nagira ngo dusangire. Mu mpinga z'imisozi hari amaguru amaze iminsi azana amakuba kuri wowe, umaze iminsi hari amaguru akuzanaho ibibazo, umaze iminsi hari amaguru azana induru ku buzima bwawe, umaze iminsi hari amaguru azana amagambo atari meza mu matwi yawe, umaze iminsi hari amaguru azana ibicamugongo ku buzima bwawe. Ariko umva ukuntu ijambo rije guhindura ibyari byanze guhinduka. Amaguru yuzanye inkuru nziza uyu munsi, uyu mwanya, akamamaza iby'amahoro, uyu munsi agere mu rugo rwawe. Amaguru aje kuvuga ibyiza agere mu rugo rwawe. Amaguru aje guhumuriza umutima wawe agere mu rugo rwawe. Amaguru aje gutuma ushira igihunga wari ufite aze mu rugo rwawe. Amaguru yaramaze iminsi ateye ubwoba ubuzima bwawe, uyu munsi Imana iyakureho, yohereje amaguru aje guhumuriza ubuzima bwawe, yohereje amaguru aje kukubwira inkuru nziza. Imana yohereje amaguru aje gutuma ibibazo wari ufite bibonerwa igisubizo mu izina rya Yesu. Kandi ni wowe ubyirwa, ni wowe urimo guhamagarwa, ni wowe ubyirwa ko amaguru yuzanye inkuru nziza ari wowe aje asanga. Mu izina rya Yesu ndaguhanurira muri iki gitondo, kandi ijambo ry'Imana rigere ku buzima bwawe, amaguru y'inkuru nziza ahindure ibyanze guhinduka ku buzima bwawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe, yatsembweho pe. Uyu munsi umunyabibi, umunyagisuzuguriro, uwagutezaga igisuzuguriro, wahoraga ku buzima bwawe aguca imbaraga, uyu munsi amaguru yiwe atsembweho cyangwa se akurwe iwawe, ahubwo amaguru yuzanye inkuru nziza aba ariyo aganza mu rugo rwawe, aba ariyo yicara mu rugo rwawe, aba ariyo ahagarara mu rugo rwawe. Ayo maguru yuzanye inkuru nziza ndayakwifurije uyu munsi wa none, kandi ugire amahoro y'Imana. Ni Pasiteri Siliveri, mwari kumwe. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu Kristo, amen.